Yesereka tubahere rikazi mwese mukunda Ngazi Yangu TV mudukurikirana umunsi ku wundi mukurikirana ibiganiro ndetse n'inkuru zijya zicishwa anga kuri Ngazi Yangu TV. Ndizera kwa muri hose muguwe neza kandi mushima Imana, Imana ikomeje kubarinda. Birashoboka yuko wenda hari bitarimo bigenda neza ariko Imana irahari kugira ngo ikubere igisubizo. Haleluya. Uyu munsi nkuko mubibona rero kuri Ngazi Yangu TV ago ari Stefani watangiye avuga aho ubwo uyu munsi ni ngiyewe wabaye umuyobozi w'ikiganiro Stefani ari kuraho uraho cyane gusa umeze neza so muramwe na Stefani ko akomeze neza no no he still no no ni made in way African style yeah okay so ni henzo yabambitse Ngazi Yangu shop nago byo byo twari tubiza ubwo kubakunzi ba Ngazi Yangu TV mu bimenye yuko hasigari na Ngazi Yangu shop so mugomba ryo kujya kuza mugomba kuza mugaha nubwo hari byo ushize mu kiganiro cya nani sukagiye muri injiri bora Jessica. Stefania yanyemereye ibintu ntago biracamo nibimara gucamo nzagaruka hanga mbabwira ni Stefania yabikoze kandi bizava muri Ngazi Yangu shop. Ah, warubije. Aba kuba rufi. Yes, nuko rero bimeze uyu munsi turaje kandi tuje kuganira namwe ku bintu bitandukanye ariko ntago turi vuge byinshi. Uyu munsi nyine ni wa Stefania. Ya mu byukuri ni surprise kubera ko bari bansabye gutegura ikiganiro cy'uyu munsi rero ikiganiro cy'uyu munsi cyarakunaniye se uhitamo ntabwo cyananiye mukuri kw'Imana ahubwo nari nkurwaye uravugisha kuri nari nkurwaye mu buryo bumeze gutya Stefan ajya bahora hangaha ababaza ibibazo abaza abatumirwa ubwo birumvikana ari abantu babatumirwa baciye hangaha barimo baradukurikira Stefan ajya babaza ibibazo uyu munsi noneho ngiyewe mwantumye ngo mubabarize Stefan uyu munsi no wawe tangira utwibwira yes umwami oroye ikiganiro giteye ubwo sumve kuri mikoro niruke we ntabwo wiruka niwiruka kandi ndabizi ko Eric nawe kamera yirege yaragukurikira nangire mbibwira yee tangira utwibwira nk'umutumirwa dufite uyu munsi muri kuri Ngazi Yangu TV uko abatumirwa burya bagoye uko bigoye mise muri ikintu bajya bavuga yego yes murakoze cyane nitwa Ndakangwa Stefani niyo mazina nkunda gukoresha mu bintu bijyanye n'akazi. Ariko ku ndangamuntu yanjye handitse Nyiramuyira Stefani. Ayo niyo. Uko niko wivuga. Abandi iyo bivuze gutyo uraborohera. Ntabwo ndasoza. Okay. Ndo umunyamakuru kuri Ngazi Yangu TV. Avuga bivuge neza. Uri CEO. Ndajya munyuramo ntakundi. Ejo ndi hari tweet nabonye. Kuri Twitter gutya ngiyeho gato yambona ngo CEO wa Ngazi Yangu TV yifatanije none reka mbivuge neza CEO wa Ngazi Yangu TV yifatanije n'ubuyobozi bwa karere ka Gicumbi abayobozi ba police abanyamakuru batera ibiti abanyamakuru uko tari kuvuga ihuriro rya biryarije naga abanyamakuru abanyamakuru bibumbiye ngo mu rugaga rwitwa Rwanda Environmental Journalist ego CEO wa ariko abyatangiye bivuga ngo CEO wa Ngazi Yangu TV bashyiraho ifoto ya Stefan CEO nagira ngo utagasimbo ona of Ngazi Yangu TV mu buzima bwo hanze itangazamakuru ndo mukobwa ndakijijwe sengera muri Zion Temple ndo muramyi ndo muririmbyi kankoresha eterne ndirimbo zimbaza Imana of course ndi umwanditsi w'indirimbo sebyora hari ibindi nsigaje ikintu uko bitangiye kuryoha twari tuzi ko ari CEO gusa ariko noneho hajemo n'ibindi Stefani ubu ngubu ngiye kukubaza kandi wihangane usubize uko nkubaza sibyo ya ikibazo cya mbere ngiye nshaka kukubaza nka CEO wa Ngazi Yangu TV byonyine kugira iyo titre ya CEO umva biba bimeze gute kuri wowe nk'umujene umva bimeze gute uri gutambuka uvuga uti ni CEO utambutse mu by'ukuri jyewe ntago mbiha uburemere cyane ko
indoto yanjye n'intumbero yanjye ntago ari ukuba wenda mfite titre runaka. Indoto yanjye nuko ibyo ndota package mfite muri gihe ngomba kuyigeza ku bantu kubagenerwa bikorwa. Nicyo kintu rero ikinezeza cyane niyo kuri Ngazi Yangu TV haciye kimwe mu bintu natekereje. Kimwe mu bintu narose, kimwe mu bintu nasengye, kimwe mu bintu natekereje ko byazakorwa iyo bibaye nibwo numva nezerewe. Ariko ibyo byo bitsengera nabyuka. Okay. Ah, hanyuma wabitekereje ute gutangira TV Ngazi Yangu TV kugeza naho mpaye akazi byinshi nago mbirengaho igitekerezo cyo gushinga Ngazi Yangu TV ubundi cyari kimeza gute kubera ko ibindi ndabyo ndaza kubigeraho ariko mbwira byaturutse kuki mu byukuri urakoze cyane kandi nkuko juste yabivuze ni surprise nago none nabiteguye kugira ngo nziko biri bubiho nabwirije ngo azategura ikiganiro tuzakora uyu munsi arambwira ngo sa nkawe uramuze tuzakora kuki ngo nzakikubwira turinde tugera kuri kamera ibyo narize ariko bwari ibi ngibi reka tubiganireho mu mwaka w'2017 mu kwezi kwa kane nibwo bwanjye bwa mbere natangiye gukora itangazamakuru ntangirira kuri Authentic TV muri emisiyo yakorwaga na Alarm Ministries yitwaga Alarm Life Show. Nyuma wenda y'ibindi biganiro ubuyobozi bwa Authentic World Ministry bwakoranye na Alarm Ministries baduhaye emisiyo kuri iriya televiziyo. Noneho Alarm Ministries ngirira icyizere cyo kujya kuba ari ryo ba presenter wayo n'umugabo witwa Desai Sebikamiro France. Uwa ari USA inagakiwa inanga. Desai turagushuje. Turagushuje cyane. Ubundi Desai niwe watangiye nyuma bakenera ko mujoininga ndamujoininga turatangira turakora. Mu by'ukuri nibwo nari mbikoze ariko nari nsanzwe mbikunda no mu nzozi zanjye kera njya gufata kumwe umuntu afata ibyo aziga muri secondaire nari mbishaka ariko igihe cyane cyo kwiga icyo gihe ntibyahita bikunda. Nyuma yaho rero nza kubyisangamo. Maze kubyisangamo mbikora biri muri angle y'ibintu bijyanye na gospel gusa turabikora tubona bigize umumaro mwinshi kabisa ku bantu badukurikiraga kuri Authentic TV ubona bigize umumaro ubona ni ibintu by'agaciro gakomeye ndavuga wow bya bintu kumbe ni byiza noneho uko nagenda nakira wenda abantu batandukanye cyane cyane nakoranye n'abaririmbyi muri cyane ni rugo ruhare ni rugo abantu nakoranye nabo noneho nyenda mbakira nkagenda numva cyane cyane mu buzima busanzwe nari nsanzwe nkora uyu murimo wo kuramya Imana mu byo bwo kuririmba ni ibintu nkunda cyane ngire ngo kurenza ibindi bintu byose noneho nkabikora ariko numva buri gihe mpora ngira amatsiko yo kubimenya byimbitse nkagira amahirwe yo kugenda nkora wenda du training duto duto bitewe n'abantu bayateguye nyuma tuza kujya igihe cya lockdown corona imaze kuza biratwampesha gukomeza gukorera kuri Authentic TV ariko byatwampesheje muri 2018 maze umwaka umwe gusa nkora kuri Authentic TV nibwo bwa mbere natekereje kuzakora donc byatangiye numva nzasaba emission kujya nkora emission ntari nakamenya neza ukuntu izitwa ntangira kubiganira ntangira kugenda mbyagura mu bitekerezo ntangira kugenda nganira n'abantu ndanashimira abantu cyane nagiye nganirira bakanyagura mu rwego ntavuga harimo uwitwa Fred Bisetsa ni musaza wanjye harimo uwitwa Nelson Mucyo abo ni abantu babiri ba mbere twicaranye kuri tebo mbabwira igitekerezo kidasobanutse afite ikintu kiraho cy'igikoroki kitafite shape bamfasha kugishepinga muri 2018 yego turabirekeraho ngaho nkavuga nzajya nkora Alarm Life Show ariko nkore n'indi emisiyo imwe iyo emisiyo rero yari igambiriye iki naganiraga n'abantu rimwe na rimwe nkabona abantu ntibifitiye confidence yego abandi wenda twajya mu bijyanye no kuramya Imana nkabona mu by'ukuri nta makuru tubifiteho mbona dufite ubukene bw'amakuru kuramya Imana no gukora iki kuramya Imana ni ryari kuramya Imana ni nde ubikora ibyo bintu nanjye ubwanjye ntagaruko nari mbizi ariko numva mfite ubushake n'amatsiko yo kuzamenya ibyo bintu icya kabiri nshaka nk'uko nari mbivuze numva
hari abantu bamwe ubona wenda ashobora kuba aririmba cyangwa yandika cyangwa abwiriza ariko utamusanga ngo ugire ibintu muganirira aha abantu nta bindi bintu ariko nkabona no kwiburira icyizere yego numva ibyo bintu nabyo birambangamiye ndavuga muri iki kigariro naho hazazamo iki kintu kwigisha umuntu how kumva ufite self esteem yawe wenyine ukavuga ati iki kintu nakivuga nagikora nibyo ndagishoboye cyane cyane noneho ku ruhande rw'abakobwa n'abadamu bavuga iki kintu nacyo kizaza ikindi kizaza muri emisiyo nibyo bintu binatekerezaga noneho uko iminsi igenda iza kugira ngo ngazi yangu ivuke nuko twari tubivuze isi yagiye mu gihe cya covid yego abantu bariheba abantu bajye mu bintu bitandukanye ibyo bintu twese twabibayemo noneho haza termi ivuga igaragaza ko isi yabaye mbi isi nimbi nta bintu byiza biri mu isi ntacyo umuntu wakurikira video ya mbere gatoya twakoze ndimo gukora introduction kuri ngazi yangu yego twaravuze ngo kuri ngazi yangu twemera ku isi nziza ishoboka yeah biciye mu bumenyi biciye mu kwigirira icyizere biciye no mu gukoresha impano yawe nufaho nibyo bintu bitatu nizo pilier eshatu ngazi yangu igenderaho nabikoze rero kugira ngo tuzigisha abantu kubera ko biciye muri talent imana mu kurema imana yaremye abantu bari talentueux abantu bafite impano zitandukanye ubwo rero nari namaze noneho kurenga impano yo kuririmba impano wenda yo twita kuramya njya mu mpano muri rusange nsanga isi ifashijwe n'abanyempano nsanga isi ifashijwe n'abafite ubumenyi butandukanye kandi nsanga isi ifashijwe n'abantu bifite icyizere yeah ndumva bitangiye kuza hanyuma Stephanie mu gutangira ngazi yangu TV usharinze abantu igitekerezo ufite ubabwiye ahugana niki byari byoroshye kugira ngo noneho cya gitekerezo wari umaranye igihe ugishyire mu bikorwa byari bihagaze gute ntago byari byoroshye na gato Justin twari tuvuye no mu bihe bigoye abantu benshi bari binjiye mu bihombo abantu benshi bari binjiye mu buzima butandukanye abari barasevinze bari barakozemo abari batarasevinze noneho byari amafaranga yangi byari byarahumiye ku mirari kandi nange ibyo bihe niko byari bimereye kandi mu byukuri ntabwo nari nzi ahantu byaca ntabwo nari impanzi ariko nahora mbisengera byari byanditse nari mfite icyo gihe nyuma yo gutangira no kwari igihe ujya ukaba dufungurira muri Kigali abantu bose bakarajya hanze induru ikavuga kubera ibyishimo kiriya gihe abantu bose twavuye mu rugo dusa n'abantu barimo kwishakisha kuko baba ari abakorera leta baravugaga ati mukorere mu rugo kandi ibyo ntibimenyerewe abantu gukora abana babakurura babavugira abantu bari basigaye bakora ama meeting ku buryo online urumva abo buzima butandukanye noneho abandi nabo bakoraga imirimo iciriritse cyangwa ibintu bitoya nkatwe twavuyemo twishakisha noneho ndakora iki yego noneho ndajya mu biki yeah ubyukuri bwa bari na sorte y'ubuhamya natanga gatoya ukuntu nabashije gutangira nta nubwo nabitekereza ko byaha muri iki gihe uko muri kiriya gihe uko nabonaga bidashoboka nshingiye ku byo ndi kubona ariko ijambo ry'Imana yavuga ngo wikoreze uwiteka urugendo rwawe nabibwiye uwiteka ndabisengera muri vide yari ihari haboneka umuntu aza kumpamagara turi kuganira ambwira ati ariko ko ngweruka kuri authentic TV byagenze gute ndamubwira se ko ngweruka uri umuririmbyi uri umwanditsi w'indirimbo ufite njyewe narakubuze ahantu hose ufite ikihe gitekerezo urimo urarota iki muri iyi minsi kucecetse ndamubwira ndacecetse ariko mfite inzozi nyinshi ndetse zanditse arambwira aha mbwira muri zo byibuza ebyiri cyangwa ushaka kumbwira zose mubwira ibintu bibiri mubwira igitekerezo cyo gutangira ngazi yangu mubwira n'igitekerezo cyo gukomeza n'ubundi mu kazi ko kuririmba urabizi ko nabyo biba bisaba amafaranga menshi ibyo turabigeraho ahita arambwira ati okay ndishimye cyane ubwo ufite ikintu urota ubwo ufite rero icyo urota ngewe iby'indirimbo ntabwo ndi bubigeme kandi n'umuririmbyi pe akunda n'indirimbo cyane aranaririmba n'umuririmbyi n'umuhanzi ubyukuri ntago nifuza kumuvuga nonaha kubera impamvu zanjye bwite ntago ari umutekano cyangwa impamvu zanjye tumugize ibanga nta kibazo hari igihe nshaka kuzabivuga nzabamara ariko ntago ari nonaha ariko nzi ko hari umunsi nzabivuga neza nk'ukuntu njya mbitekereza arambwira ati se ngewe ibyo by'indirimbo simbigiyemo uwo mushinga wo gutangira ngazi yangu nta nubwo namubwiye ngazi yangu namubwiye televiziyo arambwira ati ndamubwira izakora online arambwira ati okay
iyo ngiyo ngiye niyo numva ko twa partneringa. Okay. Mhm. Ariko ndavuga nti uyu muntu ashora ko bavuze ibintu atazi. Ibintu arabizi cyangwa ntabyo zi. Ehe. Arambira ati ndabizi ko haba hakenewe ibintu byinshi byinshi cyane. Arambira ati ariko intambwe zose z'urugendo ntago umuntu aziterera rimwe. Niki gisabwa ngo utere intambwe ya mbere? Yego. Kinyereke. Nari mfite ibintu byose. Mhm. Ndabimwereka. Arambira oke. Urashaka gutangira kwa kangahe? Aho. Ndamubwira. Arambira ushaka gutangira gute mpa projet yose ndamubwira ibintu byose byose byose. A B C D byose ndabimubwira. Duhita dutangira. Okay. Arambira ati rero jyewe ntabwo mfite imbaraga zo kuba wenda ntago nge ari nge ufite iryo yerekwa ariko abantu bapatraninga bapasanga ibintu bafite yego ubwo nange mbaye mu partner reka dutangire dukore akazi hanyuma uratangira rero Stephanie mu gutangira kwangaza yangu nagerageje kuyikurikira watangiranye n'amazina byihuye gutangirana na Israel Mbonyi kubona Israel Mbonyi byonyine n'abanyamakuru baranga basanzwe babimaze mu imyaka kumuhamagara kugira ngo abone Israel Mbonyi biragoye kubera ko afite schedule isa nkaho ari busy somehow so byari bigoranye wabigezeho ute byonyine no kumva ngo Ngazi Yangu TV itangiye ntabwo wenda byabaye nk'ibigorano ku bantu bamazina abyibushye ngo bakubwire bati icyo kintu ibyo bintu kure ko urumva ari bwo bikizera bishaka bije mu byukuri turashimira Imana ku bantu abantu bazi Imana abantu bazi Imana n'abantu batangaje buri ikindi cya kabiri abantu bafite icyo bazi abantu bafite ubumenyi runaka nabo n'abantu batangaje kuko nibo bantu ba mbere bakunda umuntu utangiye yego nibo bantu ba mbere bari very humble kumva kugutega amatwi no kugusupporting gusa iyo tubarebera wenda kure tubarebesha amaso ameze nkaho bafite igitinyiro kitegerwa ariko ntago ariko bameze n'abantu boroheje natangiranye na Israel Mbonyi natangiranye na Billy irakoze abantu bamuzi muri Ala Ministries cyangwa muri Joyous Smith cyangwa muri sinema nyarwanda arimo natangiranye na James na Daniela natangiranye na harundi mama w'umudecoratrice witwa Kyobe Bernadette natangiranye n'abantu benshi batandukanye barimo happy dishimo urumva natangiranye na Lydia natangiranye na ngire ngo nabo bantu twatangiranye mu byukuri nta muntu numwe muri abo ikintu cyanyeretse ko bino bintu mu byukuri bije mu gihe cyabyo biri mu mugambi w'Imana nta muntu numwe nagiye kugira ngo mubwire ngo ndakwifuza hi service ngo ambwire ngo ibyo ni ibiki ngo ko tutara oya buri muntu namubwiraga igitekerezo mfite akavuga ati wow ngende tayari ikintu uzambwira nicyo nzagufasha wow wenda singiye kukumenesha amabanga ariko birashoboka nta nubwo nkubwiye ngo mentioning ngo uyu cyangwa uyu birashoboka ko hari uwo wari akwangiye kubera ko ayumva ari Ngazi Yangu TV wundi tumenyere wenda TVs nkizi ziri online tumenyere iziba zifite amazina ku buryo uhubwo buri wese aba yifuza kwa appearing aho nta ushobora kuba yaraguhakane akavuga ati byo kukanuka ari chip ku izina ryanjye nta abantu bose natekereje nta listing nuko wenda utari wabimbiye nari ko ndi kwerekana abantu bose natekereje kuzakorana na nta muntu numwe nabuze ntawe wabuze umuntu umwe wabuze yagize impamvu turi kuri tere turimo gukora yego nuko uvuga ngo sene yari tarayora nuko twatangiye bimeze nka movie cyangwa ukuntu nyine nkaguruka sene yitaragera yagize ikibazo gituma ataza ariko nta muntu numwe negereye umwe gusa ngo mubwire ngo ndasaba kumfasha tugakorana iki kintu ngo ananire cyane kigaragaza umugambi w'Imana muri ibi bintu hanyuma Stephanie ubuzima bwa Ngazi Yangu TV kugeza uyu munsi kugeza isaha aho igeze mu myaka imaze urumva TV itangiye nyuma ya lockdown ntabwo cyari ikintu cyoroshye uri kubasha kubusustaininga cyangwa se uracyari gupartneringa n'uwo muntu mu byukuri Ngazi Yangu TV ahantu igeze irimo iragana ahantu heza urumva kandi partnership y'uwo muntu ntabwo yenda kurangira wow mu nteruro ntoya partnership y'uwo muntu ntabwo iteganya kurangira wow ibyo ni byiza cyane nuko Imana nyine igushyigikiye kandi ari ikubereye amaboko so ikindi kibazo nshaka kubaza kuko mukanye turaza kwinjira noneho mu bindi
iyo urebye kwinjira muri ibi bintu wavuze ko wifuza urufite icyifuzo cyo kubyiga right nubwo wenda utabyize ariko no kubyinjiramo utarabyize ngo bijye mu biminuzo uretse wenda izo formations zigiye zitandukanye wagiye ukora nizihe challenge wahuye nazo ukavuga uti ntuhaba wakwisubirira inyuma challenge nahuye nazo mu byukuri ni nyinshi n'uyu munsi ziracyahari ariko uko umuntu agenda akora buhoro buhoro ari ibintu byinshi bigenda biza icyangombwa cy'ambere burya no kumenya icyo bita ubumenyi buri rusange ubumenyi buri rusange buguha kumenya ibintu nakwita byose bingana n'ibyo ushaka kumenya cyangwa n'ahantu urimo kugana yego no kuvuga ngo challenge wenda zari zirimo no kumenya ngo eske ibi bintu ngiye gukora ndabikora neza muri rusange n'icyo kintu cyari kikubiyemo ndabikora neza ariko umutima wanje no kumva ko cyane cyane nubwo nari mpagurutse kubikora nk'umwuga witangaza makuru kuko numvaga mfite passion ikomeye yo gushyira hanze ibyo bintu mfite kugira ngo bifashe abantu bavuga ni kubera iyo mpamvu gusanza bishaka ko feedback abantu nkegera abantu babizi abantu babikoze abantu bakambugura then nkabikora nabona rero message zigarutse nyuma nkabona ni nziza bikama imbaraga zo gukomeza hanyuma ikibazo cya nyuma kuri Ngazi Yangu TV turayifite online so turafata ku minara ryari batubone kuri canal plus batubone kuri star times tuyitegereze ryari mu byukuri ntago na precise igihe turi bubibonere ariko ndabizi neza ko hamwe n'Imana hamwe na projet dufite kubera ari nini cyane ndabizi ko bizageraho mu gihe runaka ariko tubitegereze bizaba okay tugaruke rero kuri rya zina rya CEO Stephanie tugire gutya tubone tweet CEO arimo aratera ibiti so Stephanie tuzi tumuzi nka Stephanie uba mu w'umuramyi nkuko wahoze ubigarukaho ariko tunarebye n'ibiganiro byose biba kuri Ngazi Yangu TV byose ni ibiganiro hanini byubakiye ku ndavuga kuri gospel sibyo no tugeze mu gutera ibiti ibyo bintu urabihuza ute no na n'imirongo migari ya Ngazi Yangu TV ya ibyo bintu ndabihuza n'imirongo migari ya Ngazi Yangu TV nibo byibuka neza navuze ko isi kugira ngo ibe nziza ikeneye ubumenyi ikeneye impano ikeneye no kugirira icyizere ibyo bintu bitatu mu bintu rero dukeneye kugeramo ubumenyi ni ibintu bitandukanye ibintu byinshi muri iyi mirongo migari twatangiranye naje gusanga ari ngombwa ko nongeramo umurongo w'ibidukikije environnement kuba part yo guprotectinga environnement kuko bibiliya ivuga hejuru ya environnement yego Imana imaze kurema isi yaremye umuntu gerageza ubihuze none ubu tujye mwivuga butumwa ry'ibidukikije imaze kurema umuntu yitwa Adam imaze kurema Adam Imana yamuhaye inshingano nkuko umuntu ajya muri organization runaka cyangwa muri company runaka bajya baguha inshingano bakakubwira ngo ushinzwe ABCD Imana yabwiye Adam ngo iyi ngobyi uyirinde uyitunganye imuha inshingano agomba gukora kandi ikintu yatunganyaga ni iki nibidukikije nibidukikije inyamaswa imbuto imigezi ibiki ibyo byose yamuha inshingano zo kubibungabunga kubibungabunga no kubisegasira nyuma rero amaze gukora icyaha buryo umuntu yagize ikibazo ariko nibidukikije byagize ikibazo niyo mpamvu uyu munsi isi ihagurukiye kurwanya umuntu wese wangiza ibidukikije kubera ko ubwiza bw'Imana busa n'ubwavuye muri iyo ngobyi ibintu byose byarahungabanye ibiti bitangira gutemwa ibiti bitangira ibyatsi biratwikwa inyamaswa ziraribwa ibintu biba bibi isi rari hagurukiye kurwanya ibyo bintu Ngazi Yangu rero kubufatanye n'isi yose kubufatanye n'abantu kubufatanye na karere ka Gicumbi na polisi y'igihugu kubufatanye na rege duhagurukijwe no kugira ngo tubungabunga ibintu bidukikije mu mirongo migari Ngazi Yangu TV yari hayi kongerewe bya twasanze ari ngombwa ko twongeramo ikintu cyo kubungabunga ibidukikije ibidukikije twabwiza dute n'ubu buzima bwa Gikristo cyangwa se nagakiza gospel tubihuze nahoze mvuga ibidukikije tugomba kubihuza nabyo kuko urebye no mu buryo wenda bw'ubumenyi bw'isi twiga hari ahantu bagenda biga ibintu bitandukanye bitwereka ukuntu
ubuzima bw'umuntu buba bwiza kubera ibidukikije. En fait tuvuga ibidukikije nuko ari twe tuvuga, ariko ari n'igiti kivuga natwe twaba mu bidukikije, natwe ubwacu turi ibidukikije, ariko kuko ari twe tuba ibidukikije bya mbere ni abantu. Impamvu rero bihura n'ubuzima bwa gospel cyangwa ubuzima bw'agakiza nuko umuntu ntiyabaho neza. Ibi byose bidukikije bitariho, ibiti biduha umwuka mwiza, amazi niyadufasha, ibimera nibyo turya. Donc ibidukikije nibwo buzima bwa muntu, kandi umuntu agomba gukizwa afite nibimutunze, afite nibyo arinze. Ibidukikije niwo mutungo wacu. Yego, ibidukikije nibyo dukore, ibidukikije nibwo buzima. So noneho rero senda kangaka tuye nka dukomozaho gatoya tuvunguye ho ku bidukikije, dutangire twitege ryari ibiganiro cyangwa si inkuru zishingiye ku bidukikije tuzitegere ryari kuri Ngazi Yangu TV? Vuba cyane. Ubu twatanye si inkuru. Aya yingi ntabwo iraba inkuru. Iyo ntabwo iraba inkuru. Twari turimo dutegura abantu ko iki kintu kigiye kiyongere mu mirongo migari ku bintu bizakorwa kuri Ngazi Yangu TV. Ariko ni vuba cyane bwo nabasha no gupresiza. Nibaza ko mu cyumweru gitaha tuzatangira kujya dukurikira ibiganiro, videos, inkuru zaci kuri Ngazi Yangu TV zirimo zikangurira abantu kubana neza n'ibidukikije no kubibungabunga no kubifata neza. Ese nyine wazi ukomoza ku bidukikije, uvuga ko harimo inyamaswa, harimo ibiti, harimo abantu, ibintu byose. Buriya n'inzoka nayo tuyibona mu bidukikije? Of course, yes. Munyibonye nkayica sibo nambarirwe ibyaha birindwi. Umugani uko abantu bajya bavuga. Oya, nago kubabarirwa ibyaha byakozwe gusa no kumenwa amaraso kwa Kristo. Icyo cyaduhaye kubabarirwa ibyaha. Ariko ubundi urabizi ko n'ubundi tugiye muri Bible nyine tukasanisha bino bintu, inzoka yabaye ikivume kubera cya kintu nakubwiraga, kubera icyaha umuntu yakoze. Babigira uruhererekane ba inzoka ati niyo yakoze bigeze ku muntu ati ni umugore, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo nayo yagize ikibazo kivuye ku cyaha cyari gikozwe, ibi kivume. Ariko gushika uyu munsi inzoka ntabwo tugiye muri cadre y'ibidukikije, ntabwo uko utagomba kwica intare, ko intare ntiyica abantu, yego, tigre ntiyica abantu, inzuki ntizica abantu, none tubyishe byose byagenda bite? Ni ikibazo nanjye nari nkubaje kugira ngo kuko umva hari abantu tugiye muri context y'abarokore y'abakristo dufata inzoka nka Satani. Yego. So kubona inzoka itambutsa ni Satani tubonye. So ibyo bintu biraza koroha kuzabikomvinkama abantu. Tugendeye ku mirongo ya Bibiliya, Imana yahaye umuntu ububasha bwo gukandagira inzoka. Urumva? Noneho inzoka iyo ari yose tubonye? Ni inzoka iyo ari yo yose. Kuko ntabwo Bibiliya specifying wenda ngo ni impoma cyangwa ngo ni impiri cyangwa ni inshira cyangwa ngo ni inshira, ni inzoka niko bibiliya ivuga iryo zina inzoka. Ariko ntago bivuze ngo zigomba kwicwa ku buryo bw'akarengane bwo gusahinda gusa ngo ugiye mu gihuru ngo ugiye kwica inzoka. Oya, urumva ari n'abantu urabona ko inyamaswa pardon zororwa. Hari n'igihe urabona ko imbwa iryana, yego, ariko hari igihe imbwa itaryana bitewe n'ikintu wayitoje. Ntabwo rero inzoka igomba kwicwa gusa kubera ko yego, kuko impamvu mbikubaza ni ukugira ngo niba bishoboka, sinzi uburyo wenda iyo mesaje uzayitangamo, ni gute uzakomvenka umukristo kumubwira ngo nabona inzoka itambutse mu gihuru ntafate inkoni ngo ajye kuyikubita? Nabasize abigiye kumurya azayikubita ariko igiye kumurya, ariko azaba yangije ibidukikije. Azabangisha ibidukikije n'ubundi mu buzima busanzwe. Arengeye ikindi kidukikije. Arengeye ikindi kidukikije. Mu buzima busanzwe hari igihe habaho atake. Yego. Hari igihe uba atake kubera wenda situation. Yego. Ushobora kuba atake n'intare. Icyo gihe nyine urirengera wowe. Yego. Kuko nawe ikindi kidukikije. Urirengera wowe. Kuko nawe uba watatse swat intare. Kandi intare nayo igomba kubaho. Nawe ugomba kubaho. Iyo habaye kwatakana rero hatabarwa n'imbaraga, gatuza niko gakiza. Ariko mu gihe atari atake. Yego. Nta gusagara kugomba. Nta gusagarira ikinyabuzima icyo ari cyo cyose. Ya ndumva ari uko nguko. Ubwo n'abantu babyumvireho ntabwo kuba wabona inzoka ku mugani itambutse nta kigutwaye. Mfite urugero rw'umuntu umwe
yazisanze muri dushe yiwe zareshatu nazo zari nyishiko zareshatu ikintu yakoze ni kimwe yarasoza afata telefone ahamagara muri RDB RDB bamwohereza abantu bashinzwe gukorekting inzoka inzoka baraza barazifata basisubiza hehe aho zigomba muri natira aho zigomba ko so mu byukuri ntago yazishe nazo ntacyo zamutwaye ubuzima burakomeza so numva nabandi wenda biba yari bikunda itakwatatse simbiza kuko ngiye impamvu nange mbigarutseho tujye dutekereza ikintu kimwe Stephanie kubera iki Imana ibwira Noah ibintu ashyira mu nkuge yamubwiye ibinyamaswa n'ibiki byose kuki tamuje gushyiramo inzoka so abarakore badufashe babitekerezeho hanyuma muzadusubize ya karagaciye mu hanyuma Stephanie tuvuye kuri Ingazi Yangu TV nibidukikije tugarikwe kuri Stephanie noneho umuririmbyi umurami benshi bakuze muri Aran Ministries of course no muri Azafu ya Kabuga ego so ibintu by'uburirimbyi byaje bite kuko ni ibintu ukora ukabona ko ibintu bikurimo neza byaje biteye byatangiye gute okay ibintu by'uburirimbyi by'ukuri navuga ngo kuri jyewe birangana n'imyaka mfite nabyisanzemo nabyisanzemo kuva ndi umwana mutoya nibaza ko mbere yuko ntangira ishuri natangiye uburirimbyi ya nibyo mu mutwe wanjye biza ntago namenya kubidefinisa neza kubera abakiri imyaka mito ariko niyizi ndi umuririmbyi kuva igihe niyizi gushika uyu munsi ero navuga ko hari ahantu biri ivuga ngo kuko ngo yaturemye muri Kristo ituremeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo ntago rimwe na rimwe ibintu turimo ntago ari twabikora vuba cyangwa twabikora dutinze ntago ari ibintu tuba twiremeye uwo mwanya yego ni ibintu Imana iba yaraturemye yaraturemeye kugira ngo tuzabyisangire ni gutyo byaje mu byukuri nagiye mbitahura ofiramzire wenda ko ari ibintu byiza ari umuhamagaro ari uko nyine umuntu agenda kura abashumba b'amatorero badufasha abantu bari imbere badufasha abavandimwe banje bamfasha ababyeyi banje bamfasha gurutyo ngenda nisanga ndumuririmbye okay arano babonye nicaye kuri iki kintu imbere yacyo bagira ngo ndi bukivuze ntabwo ikingi kinzi kukivuza niyo mpamvu Stefan atari buririmbe ntaza gukanda mukumva nkanzu bihabanye nibye ariko umuntu ashobora kwibaza aho n'untu gu aho watangirira reka mvuge wenda tuvuga mu makorari muki ibyo byo wabitangiye ryari wabyinjiye mu ryari no utujyanisha urwo rugendo utugeze ku munsi wageze muri Alarm Ministries eh nabitangiye ndi mutoya cyane niga okay bwa mbere nibuka naririmbye bwa mbere nyobora indirimbo nari niga mu wa gatatu wa primaire ariko nayo we indirimbo mu giterane gikomeye cyane iwacu muri Kongo mu Minembwe je niho mvuka noneho nari nabaga mu itorero ryitwa kadese kadeta kadese ntago ndi bubashe kubivuga mu magambo arambuye guko ntago ngita kadese oya ni kadese none twari tugira paruwase nini cyane yitwa mu Muzinda na gace nkuko wavuga wenda ngo ikayonza cyangwa imbere kwa magana arumva niho hajyaga haba igiterane twebwe yo habaga hari gaburo ryera habaga igiterane gikomeye cyane noneho mbere yaho gato bajyaga najyaga nicara nk'umuntu niba afite nk'indirimbo adafite nk'umwanya wo kuzayigisha ndi gatoya cyane yajyaga azakayindirimbira nkayifata nkazajya kuyiririmba abandi bakuru nabo bakayifata icyo gihe noneho nza gufata indirimbo ndangije kwifata abantu ntwara kujya kuyiririmba nta nubwo natashye nta bantu bambonye kuko nagendaga banteruye twabaga ari urugendo rurerure ntabwo twagendaga n'imodoka nta moto twagendaga n'amaguru ariko bagendaga banteruye kuririmba bahagararaga hagati kubera ubwoba bw'ubwana nkahagarara ku ndarazi ndaraza sura yimenya ni ba ku ntebe ya karambarazi iriya ntebe imeze gutya urumva nkahagarara kuri ba bakanzenguruka kugira ngo wenda ntabone abantu nkagira ubwoba bakambwira ati de waririmbye iyi ndirimbo uwo munsi isa nk'uwikoraho gake hari ndirimbo ivuga ngo nita ya inuwa inuwa macho yangu nita same milima msaada wangu msaada watoka wapi ni katika Bwana wangu usiniache uliyeumba mbingu na nchi
yandirimbo ya mbere nayoboye mu buzima bwanjye. Genu byari bivuze iki mu Kinyarwanda? Ndirimbo iravuga ni za buri ivuga ngo nduburira amaso yanjye ku misozi ngo mbese gutabarwa kwanjye kuzava he. Aravuga gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka. Noneho korasiya yaravuga ngo usiniace uliye umba mbingu na nchi. Uvuga ngo ntunsige cyangwa ntundeke wowe waremye isi n'ijuru. Okay. Hanyuma rero urugendo rurakomeje. Utubwiye ko ari muri Kongo. Muminembwe. Kongo muminembwe ndaho. Hari muri Zaire ubwa simbizi. Hari muri Kongo. Ibyari byarabaye Kongo. Hanyuma urugendo rero rwo kuva muri Kongo. Ya na. Paka Kigali muri Ararume. Ya na navuye muri ko ubwo nabaye icyo gihe mba muri guhera uwo munsi nkaho ntabaye muri Sunday school. Cyari kimaze no kuba igihe abantu benshi baratashye u Rwanda. No kuvuga ngo mu ma eglise yaho nta rubyiruko rwari ruhari. Abantu bose biga mu école secondaire benshi bigaga mu Rwanda, abandi biga mu mijyi ya Kongo itandukanye. Noneho icyo gihe amatorero agasa nkaho yabuze abantu. Nyuma ko abantu batashye u Rwanda, amatorero agira crise y'abaririmbyi. Noneho bigatuma dusa nkaho wenda abana babona ko bafitemo impano cyangwa bashoboye bagomba guhita bajya nko mu mwanya w'abaje w'abandi bagiye. Noneho duhita tujyamo urumva nize école primaire yose tukuturirimo twari abana bake cyane ku makorari y'abakuru y'abantu bakuru, ariko none turi abana. Yego, turi abana cyane. Ndakonza kuvayo ngire ngo wenda mu 2002 sho bundi ntangira kwiga école secondaire. Iyo myaka umaze mu Rwanda ni mike? 20. Komeza. Ya nibwo naje mu Rwanda njya kuri église yitwa Maranata ikamembe irusizi, ubu ni mu karere ka Rusizi. Ni kuvuga ubwo wambukiye ubukavu. Yego. Irusizi nkora muri église ya Maranata, nkora muri korari yitwa Hermoni imyaka ngire ngo 2. Ndahava nze Kigali njya kwiga Irwamagana mba muri Methodiste Libre ikabuga niho natahaga. Muri Methodiste Libre naho ndahakora igihe nigaga secondaire cyose kirarangira. Noneho ndanyije école secondaire njya biba ngombwa ko njya ku joininga Azaf ikabuga. Ntangira kurana na Azaf, ntangira no kushaka kujya muri career yo kuririmba. Hari mu uwe mwaka ubwo? Hari muri 2000 icyo gihe njya muri Azaf, hari muri 2010. Nyuma y'imyaka 8 winjiye mu Rwanda. Njya muri Azaf. Njya muri Azaf. Maze kujya muri Azaf, ntangira gukorana nabo, ni nabwo niyo nakoze album imwe icyo gihe. Ufite album? Aha. Ufite album. Urya hugura umuhanzi. Ibyiringiro byanjye ni Yesu. Mpita nkomezanya gukorana na Azaf. Muri icyo gihe njya muri Azaf juste nko muri 2000 nyuma y'imyaka 2011 mu kwezi kwa 11 cyangwa kwa 12 iri misoza nibwo na joins Allah Ministries. Okay. Nkora muri Allah Ministries, nkora muri Azaf, haza kugira igihe gitoya mva muri Azaf njya gufasha indi eglise yitwa Ibyiringiro. Ndabafasha kugeza tugiye lockdown. Ejo bundi namazeyo imyaka 2 twongeye kuva lockdown subira muri Azaf. Ubu ngubu niho ndimo gukorera umurimo wo kuririmba. Right. Hanyuma turi kugenda twihuta ni mu bintu by'imfunyamfunya umugani wawe niwo ujya ubivuga nanjye nyako karamfashe. Birumvikana uburyo wageze muri Alarme iki byose. Njye ndafatira kuri 2014 kuko niho nakumenye. Nabwo nkumenye ntawe sindavuga gute. Nakumenye biciye kuri YouTube of course. Ndimo ndeba indirimbo mwari muri Tanzania je pense muri kurimba mu Nairobi. Mwari Nairobi muri kurimba muteteze. So then I found you uri kuririmba indirimbo ya Christine Shushu. Then uri muyiririmba azifa ari Christine uri aho ngaho. Hanyuma uza kwisanga gusanze hejuru kuri stage no muraririmbana. I could see how Christine yari ari excited kubona uburyo uri muraririmba indirimbo ye nta ari uhibereye. Gerageza udusharinge experience y'icyo gihe. Ya wenda ntaragera icyo gihe ngufashe gato yari muri 2015 nibwo twakoze iriya concert na Yobi. 2015 we. Na Allah Ministries wenda reka ngarukeho inyuma gatoya. Nyuma yo guca wenda muri ayo matimu yose n'amacaces atandukanye. Twagiye dukuraho mu by'ukuri imbaraga zo kuririmba biciye mu gusenga no kwigishwa ijambo ry'Imana. Ariko reka ngaruke kuri Allah Ministries gatoya. Yego. Maze kwigeramo niho hantu noneho
namenye escalier nshobora kuba ndiho kuko reka wenda nkoresha terme je m'excuse ariko niko byari bimeze wasangaga handi hantu hose uri usa nkaho uri top ureberwaho donc rekatugereje ushoboye ariko ngeze muri Ala Ministries nabonye umwanya wo kongera kujya kuri escalier iciye bugufi cyane noneho bamfata ukuboko kuko kunzamura escalier zari imbere yanjye mu bijyanye n'ibyo byari byoroshye undi kubira kumeneramo nago wagezemo babitanga bagi hari ya nagezemo ari wo mwaka bitanga yahisavamo ariko ntago byari byoroshye mu byukuri kuko Ala Ministries ni team yatangiranye imbaraga itangiranye na umuziki uri hejuru mu gihugu cy'u Rwanda itangirana urumva yo mufite umuziki uri hejuru of course munaririmba neza ya kuko ubwo nayigiye kukubaza niba album yawe ya mbere bakoze bakoreye muri CLA waruri iri yari yanagiye nange nagiye kwa wagiye nk'umufana okay nagiye gukurikira concert nari ndimo kabisa nagiye gukurikira concert ntago nari nakai joining kandi cyo gihe narayikundaga cyane ariko nahora numva ko atari cyo gihe yego naroga numva ko atari cyo gihe igihe rero kigeze njyamo mu byukuri ndabashimira cyane ari umwana twakoranye ikiganiro ariko kuvuga ati ndashimira chance yaranshepinze angira umuririmbyi mwiza hari abantu ntago ndari kuyivuga neza kubera ko nyirimo ariko ni team itraininga kabisa hahandi hari indirimbo mujye kurimbuka uvuga uti mananye none wajya nko kwita ba telefone akasanga ino ndirimbo irangiye ariko n'ubundi ugasanga waba urimo gutakaza ndabashimira mu byukuri ari ku rwego rwa discipline ari ku rwego rw'ijwi ari ku rwego rw'umuziki ari ku rwego rwo kuyobora indirimbo ari ku rwego rwo kwandika indirimbo ari nk'igiye wandika indirimbo muri alarme ukayizana wowe inshingano yaba ari ukuyigisha ushobora nko kuza ejo uje warasibye repetition imwe waza mu yindi ukagira hari ino ndirimbo harya ni iyi kandi niwe wayigishije barayikoze ku rwego rujyanye n'umuziki rujyanye n'amajwi meza rujyanye n'icyo by'ukuri icyo rero kumbona rero kuri yo stage ni faveur tuba twahawe na alarm ese undi byagenze bite kugira ngo kuko urumva alarm irimo abantu bari fort bazi kuririmba bari mugaruka kuri ba chance antekereza yoje ba Patrick bari bagiye hari byagenze gute kugira ngo rero bahitamo ujye kuririmba indirimbo ya Christine Nashusha ubusanzwe nakundaga gukurikira indirimbo z'igiswahili cyane nakundaga kuzikurikira cyane nkana zikoresha rimwe na rimwe iyo bangira ikizere cyo kuba ari njye uri bukore wenda nka worship nakunda kuzikoresha rero hari indirimbo imwe ye nakoraga cyane yitwa wako abudiwa bituma ngire ngo hari bumva ko n'izindi ndirimbo wenda ze nazishobora icya kabiri bari bamaze ku training ku buryo bari bumva bafite ikizere avuga ati Kamem Stephanie no umuntu twahiye indirimbo babimpaye kubera ikizere bari bambonye hanyuma rero uraririmbye Christine ama rero turakora practice cyo gihe tujya Nairobi kandi dufite concert n'ubundi twagomba kubanamo na Christine Shosho no bitwangire ngo Anastasie niba mbyibuka neza dutegura rero ko tuzakubwo turavuga ati ubwo abayobozi b'indirimbo baravuga tuzakorana na Christine Shosho reka tuzakora indirimbo yimwe kugira ngo azadusange kuri stage dufatanye nawe nuko duhitamo rero iriya ndirimbo turayicuranga urabizi nyine gucuranga dufite abacuranzi beza bambere kabisa turayicuranga turayiririmba ariko nawe mu byukuri byaramutunguye cyane kuko dutangiye twatangira nyine muri chorus uhitubona ni nk'ikintu gituritse atari yiteguye kandi yumva performance nziza cyane mu majwi meza mu muziki mwiza ngire ngo yaratereka turi umuntu yitera binaza kunkorera ya nabyo yumva ni byiza cyane ku buryo ntago byamuteye isoni cyangwa byamuteye ubwoba kuza kutujoininga ngo ayikore yandabyuka ko araho yageza guhereza mikuru ngo ukomeze byari umunezero gukorana n'umuntu nkuriya ariko nanone ntago byari kudutera ubwoba cyane ko dusangiye umurimo dusangiye kwizera dusangiye kubaha Imana dusangiye kumenya ko ibyo bintu tutabikora ku bwacu ahubwo ari ukubera icyubahiro cy'Imana ya nyuma y'indirimbo hari icyo Christine mwari mwaravuganye hagati yawe nawe gusa ntacyo twavuganyeho by'umwihariko ku bijyanye n'iby'uwo munsi twavuganye gusa bisanzwe ariko ibijyanye n'iyo ndirimbo yari appreciatinze mu buryo buri rusange
ariko nta kintu giye twabivuganyaho cyo. Yeah, nyine no gusoma bwa Stephanie arimo aragerageza kugenda tuganiriza tubwira bitandukanye. Hanyuma Stephanie turi kugana ku musozo, nuko turikomeza tugana ku musozo. Yeah, wenda iki ni ikibazo kibanziriza cyane masimbiza. Hari abantu bajye bakubona ura leading worship mu buryo bwiza. Njye ubwanjye ku giti cyanjye reka mubwire ngo uramfashe. Take you away worship. Ndafashwa. Ndafashwa na madamu wanjye arabizi nawe mubwire ngo Stephanie ndamukunda. Igihe cyose ari kuyobora worship mba numva nyine ndi mu bihe byanjye. So wenda hari n'abandi dusangiye ibyo byiyumviro ariko kandi njye nanabibona. Tizo wenda nk'iyo muri Four Square cyangwa se n'ahandi ariho hose. Whenever you take mic, tangiye ku leading worship, ujya wumva ikirere gihindutse. Stephanie, ibanga ry'amavuta yawe niri rituma iteka nta na rimwe ngende muri kubawaringa uri kuri microphone. Ibanga ryawe niri ry'amavuta. Urakoze cyane Justin, ntabwo wenda ari ibintu byanjye urumva. Yesaya 61 umurongo waho wa mbere havuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, ngo kuko Uwiteka yansize amavuta. Bigenda bivuga neza kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza, mbwirize abakene ubutumwa bwiza, mbwire imbohe ko zibohorwa. Umuntu asomye icyo gice arabyumva mu mirongo yayo ibanza, biri detaye neza. Mu by'ukuri nta kindi, umwuka w'Imana ari muri twebwe. Rero igihe cyose umwuka w'Imana ari muri twe, dufite amavuta yo gukora ibintu byiza, dufite amavuta yo kuramya Imana mu buryo bwiza. Nta kindi kintu kuko ntago ngewe ndi umuntu ugira ijwi ritangaje, ntago navuga ngo wenda byiza pe ngo turi muri foske wenda ngo nakoze ngo ibi bintu ngo cyangwa turi muri concert. Oya, umwuka w'Imana niwe utanga ukuntu umuntu akora. Nta kindi kintu nakumva nishingikirijeho, ni umwuka uri muri ngewe ubikora. Ntekereza ko abantu benshi bashobora kubyumva kandi bakaba babifatiraho urugero. None ni iki ukora kugira ngo ukipinge iyo spirit, ukipinge donc ayo mavuta hatataza kugucika? Hari imvugo bajya bavuga ngo umuntu yamenye amavuta kugira ngo utamene amavuta, ni irihe bagukoresha? Okay, wenda tugarutseho gatoya ku bijyanye wenda n'igihe umuntu tuvuge bakubwiye ko ari wowe uzayobora wenda nka worship. Hejuru yo kuba wenda dufite umwuka w'Imana uri muri twebwe, ariko hiyongeraho kubitegura. Hari igihe wenda abantu batekereza ukuntu gutandukanye, kandi uko gihe wenda umwuka w'Imana agaragara mu shusho nyinshi zitandukanye. Urabizi ko ari n'igihe agaragaye mu birimi by'umuriro, ushobora gukora mu shusho zitandukanye. Jyewe rero iyo nkorana nawe mu by'ukuri ndategura, kandi ngerageza gukora ibintu yampaye. Ntago nkora ibintu wenda bigezweho. Hari igihe haba ari indirimbo zigezweho, hari igihe haba ari injyana zigezweho, hari igihe haba hari ukuntu imyitwarire yo kuri stage wenda runaka igezweho, simbizi, kandi ni myiza. Ariko iriya myitwaririza hari umuntu wayihawe, kandi mu by'ukuri natwe iradufata kubera ko ibitanzwe na Mwuka Wera. Ariko umuntu agerageza gutegura, ugasenga. Iyo uri gusenga, Mwuka Wera arakuganiriza. Mwuka Wera aguhamiriza mu mutima wawe ikintu ugomba gukora. Noneho ibyo bintu ni ukuvuga ngo bimaintaininga umuhamagaro wawe, bimaintaininga gutinya Imana, bigufasha gusoma ijambo ry'Imana. Ibyo ni ibintu byose bituma umuntu aba proteje bya bintu wenda ntibyangirike cyangwa ntibishire cyangwa ntibishire amavuta, reka uvuge gutyo. Hanyuma iki ni cyo kibazo, reka mvuge ngo cya nyuma. Nyinshi mu ndirimbo waririmbye, zaba izawe, zaba iz'abandi. Indirimbo uvuga uti indirimbo yankozeho, nanjye ubwanjye ndi kuyiririmba numva nkozweho, cyangwa se numva nanjye kuko ndi ku ministeringa, nanjye ndi kuba minister. Mu by'ukuri birangora kuyivuga kubera ko urabona ubuzima buba ni amasezo, niko navuga. Kandi indirimbo ishobora kugufasha uyu munsi kumva nawe irimo iragukoramo imirimo ejo, ikaba itagifite imbaraga cyane muri wowe. Kuko navuga ko message ni nka kongenjya mbitekereza, navuga ko message y'Imana yagomba kugukoraho muri icyo gihe yakozwe, iyo message yakiriwe.
ikindi gihe Imana ikazana indirimbo ikindi gihe Imana ikazana indirimbo biterwa n'ibihe bitandukanye mu byukuri haba harimo indirimbo sinamenya kuzivuga ni nshi cyane kuko indirimbo wanditse hari gihe unayisohora mu bana n'ikivuze ariko umunsi umwe hajya numva ariyo ndirimbo gusiriho indirimbo wenda Ben yanditse umva noneho niriho gusa kindi giye mu ndirimbo ya Prosper noneho ni ntazi indirimbo ziri ku isi niyo kindi giye mu ndirimbo wenda ya Don Moni no kuvuga ngo Imana ni ngari cyane yiyerekana ikwiyereka urabona iyo turi gufashwa n'indirimbo buriya Imana ibirimo kutwiyereka ibirimo kutuganiriza uko Imana ari tuganiriza mu buryo butandukanye ni nakwice mu ndirimbo zitandukanye sinamenye nahitamo ya birumvikana ngira ngo Stéphane ari kugerageza kutubwira byose bitandukanye ariko noneho tugana ku musozo tuganira nawe Stéphane nyakubahwa CEO hari ijambo ushobora kubwira abantu uratanga rikambyita inama sibyo mu buryo bubiri hari ku bantu bashobora kuba bafite ibitekerezo yego byo gutangira projet runaka ariko kubera ko ari kubona obstacle runaka ko ari kubona finance byanze kubera ko ari kubona nta muntu umushyigikiye se akumva yuko agomba guhita abita ku ruhande akajya gushakira ahandi indi nama ni kuba worship leaders cyangwa se kuba worshipers bagenzi bawe hanyuma ibyo ngibyo numara kubikora dusengere dusoza ikiganiro ntarindi Justin urakoze cyane reka wenda mpere ko ku bantu bafite inzozi cyangwa nigira inyuma gatoya mpere ku bantu badafite ikintu barota kubera circonstances gusa kavuga ati hariho crise economique mu isi wakora iki se abari gucuruza byaranze abantu bare mu muziki byaranze abakerarugendo byaranze ibintu byose nibyaranze nashishikariza uwo muntu kuva mu makote yose ari negative yose ukwangana ukagerageza kuba uri umuntu uri muri kote iri positive ku buzima bwawe kavuga uti niba iki kintu kidahari ariko se ufite ikintu rota cyangwa gira inzozi cyangwa gira iyerekwa nuranyiza kubigira ubyandike kuko ndakubwiza ukuri inzozi zose ugira utajya wandika urazibagirwa kwa kundi zigupushinga cyane iyo zibonye utazikora zirahora kuko ibintu byose biba ku isi bigira amatwi birumva byose biri mu buryo navuga buri spiritual ya kubirumva kandi iyo bimaze guhora bikakuvamo Imana ibitransfera muri jeste cyangwa mu wundi muntu w'ahantu runaka ukazabona umuntu wakoze ikintu cyenda gusa nk'icyawe ariko ukabona umuntu yaragikoze nakwankuraje abantu mbabwira ngo cyane cyane abakobwa n'abadamu ibintu murota ni ukuri birashoboka ibintu murota birashoboka igihe cyose wabiteguye ukabisengera mu nzira uzi cyangwa utazi bizasohora Imana izabisohoza kuko Bibiliya iravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni bibi ni byiza plutôt ntabwo ari bibi ni imigambi myiza mbafitiye ntago ari mibi ni ukuvuga ngo imigambi y'Imana ahanini isohorera muri decision zacu muri vision zacu ni ko Imana igenda isohoza imigambi yayo rero ibintu rota byose byimenye ko Imana igufiteye imigambi myiza ibyo byiza uri gutekereza Imana izabishyigikira reka kugira ubwoba reka kureba umuryango reka kureba inshuti ni byiza uzabaganiriza ariko ntuhita uvuga ngo ngiye kuganiriza juste kuko ari inshuti yanjye arahita unsupporting ako kanya oya ashaka kukwankuraje ntaguha amafaranga ariko n'amafaranga ategereza uzabona ahantu azava kugira ngo utangire ibyo bintu icya kabiri kubijyanye n'abantu babaramye ni byiza ko abantu baramya Imana ni byiza ko abantu baramya Imana dufite n'ibindi bintu byinshi abantu baramya kandi si bibi ariko Imana niyo ikwiriye kuramwa kose kukuri gukwiriye nkaba nasaba baramye wenda mu bintu navuga gatoya ngo wenda bitasaba kuba mu mwuka kambe mbishyize ku ruhande ibintu byose bisabwa gutegurwa ntitukajya dukora ibintu tutateguye ntitukajya dukora ibintu bitagamije message runaka tujye dukora ibintu bigamije message iyo message ariyo utanga uwo munsi umuntu ntagatange message nyinshi ku nshuro imwe arimo kuyobora iteraniro gira message utanga kandi iyo message uzajya uyibona igihe cyose uzajya ujya imbere y'Imana ukavuga ati Imana iteraniro ko ari giye uzariyobora ese rikeneye iki se nzariha iki ko nta kintu mfite cyane ko nta nicyo tuba dufite tuba turi mu bintu byinshi bitugoye turwana nabyo isi umubiri satani ubuzima byinshi ariko ibyo byose iyo ujya imbere y'Imana ukavuga ati Imana ndagusaba ko umpa package nzatwara Imana irayiguha
uje imbere y'Imana uyubwire iguhe package nurangiza bizajya guhumekera ngo urakora ABCD ibyo bintu rero bizajya bigufasha wowe ubwawe ibikuvamo bikubera umuti bityo bigende bere n'abantu umuti amen amen kadusengere rero dusoza turagushimiye umwami Imana ku mwanya mwiza uduhaye turagushimira ku kiganiro cyiza waduhaye turagushimira ko wagiteguye ku uyu munsi kigomba kunyuraho turagushimiye umwami Imana kugo ibintu byose tuvugiye ngaha ababyumva ababikurikira reka bibakomeze reka bibabere ikiraro reka bibabere aho bagomba kunyura urutindo rubahuza n'inzozi zabo reka umwami Imana kibabere gutinyuka reka kibabere umwami Imana imbaraga zo gutangira gukora hejuru ya byose reka buri muntu yumve ko ari wowe usohoza imigambi ya buri muntu kandi ari wowe Imana ufite imbaraga zo kutwerekeza ukamurikira ibirenge byacu bigomba kujya kandi tukabikora neza nkuko wabiteguye muri twebwe ko tugomba kubikora turagushimiye rero kubwa abantu bose bakurikira kandi natwe turagushimiye kuko wabidukoreye ntago ari twebwe ahubwo ni wowe wabikoze kubyo mpamvu byose mwami Imana imbere yawe tubicishije bugufi natwe ubwacu duciye bugufi mwami Imana n'abagukurikiye bose ndabizi imitima yabo iragucira bugufi izina ryawe bari ryo rishijwa hejuru mu izina rya Yesu nuko rero data turagushimiye kuko byumvishije kandi kuko ugira umurimo ukora mu bantu bose bakurikiye mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen.